hagaragaye poste yaba ya Brianne ko ngiyewe ndamukurikira ndetse nawe ndagukurikira mbona mumeze nk'abantu barimo guterana amagambo ngongera kumva ibiganiro nabwo murimo guterana amagambo ndavuga inti bibintu ko mbona bigiye gufata indi ntera ngiyewe simubeje bunange ndimo ndazirurwa abagabo ariko avuga ngo watangiye wataka abana abana agira abana mu mvugo we byumvikanye Brianne avuga ko ashobora kuba uri bukurikiranwe bitewe n'ibyo byose wagiye uvuga eh harya bwo nta burenganzira afite bwo gukurikiranwa kuba yafitutse umugore w'abandi utari uwe utari nuwa musaza utari nuwa papa we utari nuwundi wari we wese ntabwo gyewe namuvuze we yaramvuze muri space na Godfather ngo akagore kameze gutya kantu ngo kavuga iki se we ubuntu bwishi cyane ngo ndi kuvuga sabe sabe rero nimba atari atavugwa simbizi ubuga nk'uyu muvandimwe ko tutaziranye muvandimwe ko namuzi ko ntarahura na umuvandimwe anzanye ati Imo mvuga yuko ngira ngo ifoto turayikira manga bari wese ayirebe ko ngiye nayise mbibona ngo kuri stati yawe ndabikuraho no kwa Brianne nawe mbikuraho birimo mvuga yuko ngo ashora kuba ngo yarayobye uruhande ngo urwo arimo rutamuha ibyishimo ibintu nk'ibyo ngira eh uruhande yarayobye uruhande mvuga yayobye ni uruhande rwo kujya mu bantu bateranya abandi kandi wakabaye ujya mu ruhande rw'abantu bubaka abandi impamvu mbivuze nuko gyewe nawe banteranyije nawe naho haturutse ibyo banyinjiza muri dosiye banyuririraho aravuga ngo ngo umuntu uziranye n'uyu mugore amubwira ze murangira umuti utuma umuntu avuga ntazana ibyo bintu by'umweru mu kanwa bitabaye ibyo bitera abantu seme murakoze ikiganiro cyakozwe hagati ya Jihad na Brianne nabo barimo ho numvishe harimo n'ibintu byo gutukana bikomeye cyane nabo bavuga ngo karakagore kandi bo banavuga amazina yawe Brianne niwe ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwanjye rwose navuga uko asha my dear nta nubwo njya kukurega rwose ntagira n'abantu bagutera ubwango ndajya kukurega kubwo ibitutsi wantutse none byaza kuba rwose go ahead utuke untukuze rwose babyita ngo gutuka umuntu ukamutukuza gisaga rero yakomeje kugenda yongera guteza akaduruvaya mu mutwe w'abantu akajagari kenshi cyane ni Frida House na Ndimbati hino by'abantu ngo mbona byabo yakaza muse wa muntu we gye uteka iyo ngiye kuvuga ibintu by'abantu bahuje urugwiro navuga ko bagiranye umubano w'umugore n'umugabo iyo ugiye guca urubanza rwabo rarambaramba Yes, reka nongeye ngwikaze kuri iki biganiro byacu kuri 3D TV Rwanda musuza werereye hose wone majyepfo majyaruguru burasirazuye iburengerazuba nawe uri mu mujyi wa Kigali bazi neza ko nkurikiye gatanu kuri gatanu abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu diaspora nabo turabasuhuje kandi twizera ko bameze neza wowe uri Burundi Uganda Kenya Tanzania aho uherereye hose wumva ikinyarwanda reka tugusuhuze kandi twizera ko umeze neza abantu bari murenge nabo tubabwire ngo bihangane kandi bakomere ibintu biba bigomba kuza guhinduka kandi bigasubira mu buryo ni Laila unyicaye imbere Laila twaherukana ese ko wifashe amapfubyi mbwone ubu ngubu ni amahoro witangira itama nari ndimo ndeba ibintu uri kwikora Happy Valentine's Day kuri twese rwose umunsi w'abakundana umunsi w'abakundana ariko aba umunsi w'abangana uzaza ryari kandi ko harimo n'abantu bangana kusundi wa mugani buri iminsi yose sigaye niyo bangana kuburyo bafata bumwe bakagira uwo bakundana hakuzi uzi kisi yanduye wan rubonge iminsi yose niyo bangana ntabwo bavyora none umunsi w'abakundana n'uri yo gusa numwe aya aya nuko be iminsi yose wango mukundana uyu munsi gusa iminsi yose wara ni myiza Laila nawe umeze neza eh ndashimira Imana umeze neza kuri iyi munsi w'abakundana se bose yagusohokanya gane Sasa gusoka ntiziragera. Buri haryo wa mugani nje nta nibyo mba nizi. Ubu ntago amasaha yo gusoka yagera? Eh, turi mu misi imibye zirabanza ukagenda ugakora. Ntabwo wabyukira mu gusohokana uyumva wa butekereza. Akora iziko iziko ari ibintu nani ngiye kuzajya kwiga. Ibintu byo kuzajya dusoka. Umuntu uzava ngo nakubitanya na muvunyi yasohotse. Azaza bihamye. Kuza nange si ibintu byanjye. Cha na ari ibintu bitari ibintu byanjye. Niyo nkuru banyinguranwa ubu mpohoteye. Sha rwose. Yes, reka ngira ngo twifuriza abantu bose bafite abasheri babo n'abatabafite tubabwire ngo bihangane nyagasana arabazi reka ngo uyu munsi ngo ni ugucunga ngo ubundi ngo aho bihengeze ngo aho bijegajega ngo ukinjiramo nawe ukidumburamo ukivanga nabyo kandi aho binyeganyega ni henshi uwo ari umukobwa uri burwane no kugera muri presi zirindwi icyarimwe oya koruzo simwe ndaje turabona na saa tanu uyu munsi nacyo tubona ni saa saba wibeshya ku isaha ubwo uhita uva Nimba wawe saa sita. Saa sita mukadomo kabudahari. Wowe sitibahita binyuzamo umurongo. Oya.
akazaza excuse ivuga ati narakubuze isaha twahanye nti wayubahirije nese njya kuryama kandi yagiye kwa Karori arava kwa Karori saa 7 saa 8 ajya kwande kwa Jimmy se barabishobora koko acha nagi doye nabaje narinzi ko nibura ku munsi ari nk'umwe niyo si turimo eh iyo kuvanga vanga niyo si turimo iyo kuvanga vanga no kwakira buri kanya buri kanya buri kanya umeze neza ariko mwakwakire Yesu nk'umwami n'umukiza amena ako banzu babwiriza banzu babwiriza mukava mu bintu mwishoye Nico, vânzări. Yamanuka ega muka wera za buri munsi afite intuzi afite intego muka wera hari kintu abantu bajya bitiranye muka wera muziko ni imbaraga nakwita ko imbaraga tutabonesha amaso iteka ziba zigamije ikiza ku bantu nubu ngubu nubona mbonye umuntu hariya nkamubwiye ati akira bitanu urashonje uwo ni muka wera unkoresheje nduvanga ndiho harundu zati rayira kambwira ibintu bimwe bajya bahanura ibyo nabyo ni mwuka wera harindi azakabona inzira kukugwa akakubake nayo ni mwuka wera uvuga ngo mwuka wera aza ku muntu na misiyo imuzanye rero byaka kanya ntabwo ndiho afite misiyo yo kubwiriza okay nacyo kureho aze kuza kutujya imbere gusa dufashe kwibora kino kiganiro kuko ibintu bigiye kuvugirwa hanga birakomeye kandi abane natwe rwose abane natwe haleluya rayira impamvu ndimo kuvuga gutyo ngira ngo ejo bundi hagaragaye poste yaba ya Brianne ko ngiye ndamukurikira ndetse nawe ndagukurikira mbona mumeze nk'abantu barimo guterana amagambo ngira kumva ibiganiro nabwo murimo guterana amagambo ndavuga inti ibi bintu ko mbona bigiye gufata indi ntera kiruta byose abantu nago bakicara ahubwo bakaganira ku kibazo gihari aho kugira ngo bakomeze kwiyandika no kwiharubanda umva kandi umvanye mu mavuta turi muri mwuka wera unjanye mu bibazo habaye iki se hari umuntu wapfuye ninde yapfuye ninde yapfuye Niko, buri munsi njye mura mbyibaza. Saka ziravuka abantu bakirukanya mu itangazamakuru. Saka zavuka abantu bakirukanya mu itangazamakuru. Kubera iki? Ura niho bakuri ibisubizo by'ibibazo byabo. Nkuvuga ngo ibyo ndabihera kujya ariko ubundi saga yawe na Brianne. Yatangiye. Nanjye ntago mbizi. Yatangiye rayi. Kuko urumva njyewe hari ukuntu buriya ntayi narabikurikiye neza. Ngiye kumva numva ngo byacitse byawe biranye. Njyewe simubeje ubu nanjye ndimo ndazira urw'abagabo. Aika vuga ngo watangiye wataka abana abana agira abana afite abana abana afasha ngewe narinzi ko ari umukobwa agira abana se eh gateka afite umwana umwe w'umuhungu yabyaye ariko afite nabandi bana afasha eh ntabwo narimbiza eh afite abandi bana afasha byatangiye rero urimo bataka uvuga yuko ajijisha ngakabasabisha ngakabaho kugira ngo agire ngo ibindi bintu bahereza ngakabareza n'amaspadipe ngo kandi yibabeshya abantu ngo n'amafanta n'ibiki byose Je bintu nabivuze ngo abana bagateka Brianne rwose bahabwa nuza. Je bintu nabivuze mu kanwa kawe. Rwose ngo arabivuze. Nsubiriye. Yewe njya nkunda kusobanura ku kintu. Hari igihamya cyacyo. Nyiniriho video. Menye koko ko ibyo bintu. Kibazo rero impamvu sigeye ninya gukina ama video. Bana bana basigaye baduhesha ama strike. Urumva bibaye gutyo nk'ikibazo nk'iki ngiki ahita abwira undi muntu avuga ati wamwumvishe ko yanagukiniye video. None we mukubite copyright. Oya we bimvuge bimbwire ntacyo unaza. Dore cyari mu kiringimo kigenzi. Ibintu bya Spadipe byaravuzwe kubana barerwa muri Fondation ya Brianne. Yitwa gute Fondation ye? Fondation yitwa gute? Ni Fondation ni Brianne Foundation ngirango ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko ngo wabivuze uvuga ukuntu abo bana bahawe Spadipe. Ego Kigali. Kwa bana bo muri Fondation ya Brianne. Reka twe kuvuga, reka ikiri gukwepa. Ikirimo gukwepa nacyumvise. Irimo gukwepa izina Brianne. Uhaka n'ubugore agira ati aragaramo. Ahano ndagaramye pe. Ntabyo wigeze uvuga. Ntabyo navuze. Osh. None se beef yawe na Brianne yaturutse he? Tabizi. Oya none se wowe warifashe? Ujya kumuvuga gutyo gusa. Ntabwo jewe namuvuze we yaramvuze muri space na Godfather ngo akagore kameze gutya kantu ka. Ngo kavuga iki? Yes, we ubuntu bwishi cyane ngo ndi kuvuga sabe. Sabe rero nimba atari atavugwa. Simbizi. Kandi sabe mwabantu mwese namuvuze nabi. Ese kuba naravuze ko ari mahohoterwa navuze nabi. Kiza nari kuvuga ngo ibyo avugwa ni ukuri ndabyemeje ubwo bamubambe. Kire tuvide ibimenyetso nibwo wabyemeza gutyo. Nuko rero none se nimba atari byo navuze bari byo nzira. Nese we yaje gusebya gutyo kandi wamuvugaga
bamuvuga gutamuvuga nabi mpantuza ngukinira ibyo ako wavuze ko ngo baba hamwe nago je njya nkunda kubikina bira bintu kuri iyi muri muri space yabaye sinari nanahari nago nagiye kubona mbona barayinyoherereje uvuga nk'uyu muvandimwe ko tutaziranye muvandimwe ko namuzi ko ntarahura na umuvandimwe anzanya Jewe ntangira kumenya bifu zanyu nago jewe nzihera kuri ibyo bintu byose byari byavuzwe. Nazibonye ku mastati yanyu mwembe. Niho nabimenye ariko abantu barambwe bati ahubwo wowe uracyari inyuma. Ibintu byaracitse byarayeberanye burya ahubwo byarakaze. Mbona yaba kuri stati yawe urimo mvuga yuko ngira ngo iyi foto turayishyira mangaba ari wese ayirebe ko jewe nayise mbibona ahubwo kuri stati yawe ndabikuraho no kwa Brian nawe mbikuraho. Urimo uvuga yuko ngo ashora kuba ngo yarayobye uruhande ngo urwo arimo rutamuha ibyishimo. Ibintu nk'ibyo ngira ni uruhande yarayiruyobye uruhande mvuga yayobye ni uruhande rwo kujya mu bantu bateranya abandi kandi wakabaye ujya mu ruhande rw'abantu bubaka abandi impamvu mbivuze nuko jewe nawe banteranyije nawe nawo haturutse ibyo banyinjiza muri dosiye banyuririraho ngo navuze ku muntu ntanamuvuze nabi urwo ruhande rero nta byishimo rutanga uru ruhande ruvuga abandi nabi runateranya nta byishimo rutanga nago igisobanuro cya stati yawe ngewe ibyo ngibyo nsobanuro bitandukanye n'ibyo nasomye ibyo ni birimo umutwe wawe none se ngukura irimo imyumvire yawe mfite ibyo nasomye ahangaha reka byo mbisomera abantu uko byo ndabifite nta uri buze kuma copyright uko byo ndabyifitiye hano urabyumva ngira ngo para postinze kuri stati yawe uravuga ngo munyibutse uyu munyibutse uko uyu mugore yitwa kuko mufitiye aka message kihuse umuza mubwira ati wibeshye kuri Raira kuko azi gutandukanya Brian na Brian urabyumva uti humura uramutse uhinduye iruhande wagira ibyishimo nk'abandi kuko bagenzi bawe ntabyo batanga pe ubwo rero unyihangane nge nta byishimo naguha ariko kumvugaho niba biguha umunezero go ahead but ibindi byo shakira ahandi kabisa urimo kumva ngo uzi gutandukanya Brian na Brian hano warushatse gusobanura iki ayo mazina aratandukanye naye abantu babiri batandukanye Brian buri yari izina Brian na waramuzi ubwo tumuziranye ibyo basingomba ngo mbitangire ubusobanuro kuko buri wese mfite ibyo nziranyeho nawe ntabwo ari ngombwa ngo kubitangira ubusobanuro hano na waramuzi nawe nayo nabonye nawe yarapostinze aravuga ngo ngo umuntu uziranye n'uyu mugore amubwira ze murangira umuti utuma umuntu avuga hazana ibyo bintu by'umweru mu kanwa bitabaye ibyo bitera abantu seme murakoze nagukuye muri mundu y'ibyishimo nakiya none ndakumva cyane kwa 5 kwa 5 umwuka wera aracyahari aracyahari pe none ngahita nibaza ni ibintu bishobora kuba byaraturutse kuri ibyo byo kwavugira imana ngwino Roho imana ngwino Roho imana ngwino ngwino tuyobore Mani dufaje tutaza gucumurira ahantu sinyikunda kuvuga ibiganiro bibuze gutuma ncumura muri rugana atari huri mugana oya ariko nanone kuvuga kuri cyangwa kuvuga ibyabaye cyangwa ibyavuzwe ko ndaza kuza guhera ku kiganiro cyakozwe hagati ya Jihad na Brian nabo barimo ho numvishe harimo n'ibintu byo gutukana bikomeye cyane nabo bavuga ngo karakagore kandi bo banavuga amazina yawe badawe Jewe buri ibintu byavuzwe mbe kuko byagabaye n'amafoto yawe yashyiramo ibintu byinshi cyane ni ukuvuga ngo ibyo bintu biracyurira kuri bya bindi byuko bavuga ngo wavugiraga Clarisse ari Clarisse byaka kanya ntabwo tuvuga runo yego ngo ntabwo namuvugiye ese uri umuvugizi wundi ndabizi Muzanyimike mbu umuvugizi wa YouTube mbimenye nge menya kubwo mvugira abantu ariko igihe ntaratorwa ntaranimikwa wo murimo ntawe nzawukorera rwose nzajya mvugisha ukuraho bikwiye ariko ni nimikwa ati Raira biremewe ko ari umuvugizi wa kuri YouTube nzajya nzambavugira kandi nabwo nzajya mbavugira nkoresheje ukuri nta kinyoma kizazamo ubonabwo nawe wamuvugiye nawe ngo nago murimo kuvuga rumwe ngo none se ubu turavuga rumwe koko tuvugishije ukuri turavuga rumwe ko nta sambu ngabana nawe turavuga rumwe ko tudasangira imbehe umwe yacuze undi turavuga tureka kuvuga rumwe ngo bigende gute jewe byaka kanya icyo natangaza nuko nta kibazo mfitanye n'umuntu wari we wese ubwo abazi ko bamfite ikibazo bakifitanyeho nabo ubwabo mu mvugo y'ibyumvikanye Brian avuga ko ashobora kuba
uri bukurikiranwe bitewe n'ibyo byose wagiye uvuga. Eh, harya bwo nta burenganzira afite bwo gukurikiranwa kuba yafitutse umugore w'abandi utari uwe. Utari nuwa musaza, utari nuwa papa, utari nuwundi wari we wese. Ngo tuvuge ko yenda, usibye ko nuwo yaba ari uwabo ngabo mvuze. Nta burenganzira afite bwo kumutuka. Kuko umugore yari ari uwakanaka cyangwa mukakanaka, ntago yabisobanura ko ari umutungo. Kintu mbivugiye niki nuko nubwo yaba ari uwa papa we ntabwo yakwitwaza ngo nje kugutuka kuko papa yantegetse kugutuka kuko uwo mugore ntabwo aba ari umutungo wa so urumva ngo ukoreshe icyo wishakiye uri umutungo wawe n'icyo ukoreshe icyo wishakiye aho naho nta birenganzira bifitiye tusubire mu bitutsi wiyumviye nawe n'amatwi yawe ufite buriya amahirwe menshi yo kurega kanumva ninde ahubwo se muramutse mwegeranye mukicara mukabiganira aho kugira ngo hazemo ibyo byo kurega oye jewe nta kibazo turaganira ibikize kena kibazo nta kibazo ufite kuko yagutse nta na kimwe rwose niyitukire nimba ari byo bimuha amahoro bimuha n'umunezero go ahead surumva bitari buze kwangisha societe bakagira ngo ibyo yavuze n'ukuri societe kuko tuye tuvugisha ukuri ugukunda gukunda kuko haruko akuzi n'uko akubona n'ukwanga nawe akakwanga yirengagiza ukuri kwazi n'ibyo abona ngo rero nta muntu numwe ndibuze gutuma ndibuze kwihomaho ngo kugira ngo nkundwe kuko hari ibyo navuzweho cyangwa ngo nangwe kuko hari ibyo navuzweho nunkunde nkunde kuko hari uko mbona hari n'ibyo nkundira ntunkunde kuko hari ibyo bantatse iki ni nacyo kinyoma kibera kuri YouTube abantu bakaza bakarira ahangaha bakaza kwigira abatagatifu n'abaziranenge bazi uko bagira imitima myiza kumba ari abantu babi cyane uko tubona kuri kamera bitandukanye nuko uko suko meze nubu ushaka kumenya umutima wanjye tuzahure personally sibyo cyangwa se uzampe umukoro sibyo uzampa umukoro umenye ngo urya uyu muntu ni muzima cyangwa si muzima ariko ntabwo uzamenyera umutima wanjye cyangwa se ubwiza bwanjye kuko ari undi muntu wamvuzeho neza kuko muragurwa unakaza akavuga agataka ibiguye arererere harayakenyereho bamuhaye Yesu ukomeze nimba hari ukuri mfiteho umbona uzagutangaza uko kuri nta excuse nta numwe nta nsaba ntuza kuko numvuga uko ntari ntabwo nzagera kuri airport ngo bampagarike kujya aho ngiye ngo Buriyane yakuvuze gutya nta hantu ugiye wowe urinde se Buriyane niwe ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwanjye rwose navuga uko ashaka my dear nta nubwo njya kukurega rwose ntagira n'abantu bagutera ubwango ndajya kukurega kubwo ibitutsi wantutse nshaka iki nje nari numvise byakabije cyane rwose niyitukiye ubwo yongereho n'ibindi karagore kumaganye neza neza yo azane n'ibindi ashyireho ibyo bitutsi iyo ngeze kuri airport ntabwo ntanga passport yanjye ngo bavuge ati hariho icyasha wowe kuri ku mazina yawe usigaye ngo kuko Buriyane yabivuze ahubwo Buriyane we izina rye rijyaho icyasha kuko hari ibyo yavuze kuri Rayira muhohoteye si iryo ni ryo tandukaniro nge rero nzi gutandukanya umweru n'umukara nkamenya gutandukanya ubururu n'umweru nkamenya gutandukanya umutuku n'umuhondo abantu benshi bahise bagira ubwoba baravuga bati ko Buriyane none namwifatira ngo kanatangiye kumuvuga uyu mugore rwose mwabantu mwese biri bibazo go ahead gusa icyo nakwijeje cyo ni kimwe cyo nakwijeje nuko abandi bo bashobora kwinjira muri iyi kese ntabahagarika you see natuku kwa shaka icyo mwijeje nuko jyewe ntabwo namurega ariko undi wese wakwinjira muri iyi kese sinamuhagarika ko numva utambitse makantu none byaza kuba rwose go ahead utuke untukuze rwose babyita ngo gutuka umuntu ukamutukuza njyewe nta mwanya afite kuko I have so many things to do I'm a busy woman mfite byinshi byo gukora nta mwanya nabona kukwiruka nk'inyuma njyewe ngo ndaregana nawe ariko undi wese waza muri iyi dosiye sinamuhagarika ari uwijemo wamvuze cyangwa se ashaka kuba ari butanga ikirego cyane gute nyine uwijemo wamvuze cyangwa ashaka kuba ari butanga ikirego yombi bari urumva ushobora no kubikora ku buryo burenda direct tukajya ngo suye wa mureze
kandi ari wa mureze ku buryo buri direct umuntu akaba yagabati urumva je abantu kiyo mugore nabo kandi uwo mwanya ntawe ufite kandi ubwo umuntu ashura kuza akaba yagabati je abantu kiyo mugore nabo nakihangana none se nyine ubwo numvisha vuga ko nta mugabo ugira none se nimba batukiba mutukiye umugore kandi bikamubabaza mwimu burenganzira bwe uburenganzira bwanje aho burangirira ni naho ubwo abandi butangirira numvije bavuga ko avuga ko nta nuwugira hey oh wow harya shinzwe iki muri leta ni umucamanza ngo tuvuge ngo mu rukiko yarantandukanyije cyangwa ne executive ngo avuge ati uyu nguyu ntabwo muzi ku murenge wanjye asezerana sibye ku murenge mu Rwanda n'umwe haryara hari imirenge myinshi muri ibyo byose rero nta gihamye afite kanisa cyera none ibyo byose nibyo bibarya muraho yende byagendaga ariko kuri ndashimira imana byagendaga mani babari uyu munsi nagarutse mu matiko cyane nari naravuze ko nta bibi by'amatiko nzongera kujyamo ariko nta nubwo turi mu matiko pe turi kwiganirira subara umuntu utaje sinzi turi kwiganira jyewe nawe urumva ikibazo nuko mwese muri inshuti zanjye ariwe uri inshuti yanjye ari byane ni inshuti yanjye ubwo rero ushobora kuza kuvuga ati eh kumbe uri muramuvugira ni inshuti yawe kumbe nawe waje kumuha ikiganiro nawe ni inshuti yawe bikarangira ari njyewe ubigendeye njyewe nanjye ndi inshuti ya bose nzanzovyo byiraho zirwaniye ibyatsi ibyo bihagorerwa ubwo impamvu nanze ko tubitindaho cyane ibyo bintu nuko ngira ngo Clarisse yari apfundikiye neza neza iriya kesi aravuga ati ibintu ndanabirangije mbishyizeho akadomo ubwo nanze ko tubitindamo cyane kugira ngo bitaza kuza kubyurira iyi mihanda ko mbona yanyereye none ubu bimeze bite hari igihe itanyerera se iranyerera iteka si kuki dutungwa n'amatiku gusa ubundi kubera icyo ariya dutunga sha banza ari by'abantu bakunda hari simbizi uzaza utumira umutuvuga butumwa urumva azabwiriza abantu ku isi imperuka igiye kugera azabwiriza abantu ko bagomba kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza azabwiriza abantu yuko rwose kureka ibyaha ugagana inzira z'Imana ari byo kandi ibyo bintu ni byiza kubwo ubugingo bwabo no kubwiki ibyo bintu ntabwo bazabireba ariko ntutumira umuntu akaza avuga ati karayira hari ukuntu kajya kaca kanyara ku muhanda urumva hari ukuntu kano kagore ibyo bazabireba babyutse n'umwana umva n'umwana uri mu nda bamubwiye ati inkuru wayimenye ati ngiye yaje ibyo nibyo bakunda abantu rero nabo bakubitangaza bamenye ko ibyo ngibyo ari by'abantu bakunda basigaye babikereya umuntu akihandagaza agakereya content ku muntu amutuka amusebya ngo kugira ngo acuruze my dear ushobora kuyobera kuri rayira udafite uwo mwanya wo gukururana nawe ariko ejo ukayobera ku muntu udafite akandi kazi akabonye arakonga koko kukwitaho shaka kugeza pe abantu twigize abacukumbuzi bwo gushukumbura ngo tumenye ibitagenda kuri runaka tuze tubivuga kandi jutari wabona namakuru afatika ukaza kubitangaza ubwo rero sha jewe marembo arakinguye ku muntu wese wifuza kuvuga ibyo ashaka nimba ari nushaka content aze ndayimuremera ndayikreye nyimuhe tugende uvuga ibyo na satani oya ntabwo urumva nimba kumvuga ari byo bishyira isahani ku meza yawe karya ndinde wo kukubuza icyo umva ntaba ndumwicanye nimba kumvuga kandi kumvuga ntibiri bunyice ariko ni nkubuze iryo funguro we birakwica inzara iririje ariko birakuteza societe na kumvuga horayira ntacyo biri buntware nta nubwo ndi bupfe sibyo ariko wowe ni nkubuze iryo funguro kuko ngenda niyo nzira yonyine ufite yo kubona icyo cyo kurya urapfa wishwe n'inzara umva nta bambaye umwica nyise ntabwo ndi uwo nguwo rero aza kukuvuga nabi baba ngo ndakuretse ngo none se uko bamvuze wigize ubona haraho njya muri libu kurega ko bantutse ibitutsi bya wabyumviye mu kanya ruri kubyumva ko bantutse hari ahantu urabona bahamagaje umuntu wari we wese ngo no witabe nta mwanya mfite one second ntabwo nimba nashyize mu nyurabwenge bavuga nti icyo kintu nimba aricyo kikugaburira rwose ni wirire bitwaye iki se ubundi udashaka kuvugwa muri iyi mihanda ngo nayivemo iyo naheze mu nda ya nyina nutayirimo nawe aravuga ushobora kutavuga ko utari kuri YouTube ukavugwa n'abaturanyi bawe ukavugwa n'abagenda mu muhanda ukavugwa n'abo muhorera mu modoka ukavugwa n'abo mukorana ukavuga ukavuga ku isi abantu people talk
ubwo rero ibyo byancira ishate ngo ndirirwa niruka nyuma y'umuntu ngo nagiye kurega gusa uzaza kanci igisebe nduvuga ndi kuvuga physical attack iyo yo nzakurega ariko vabo amagambo go ahead magambo nacha gutwaye nawe uzaza umusubize wo kuvuga nawe uzaza umusubize ukinyabupfura nkugira inama nge ngira abana inama ntago ntukana eh ndaza nka gusubiza nkugira inama kambwira ntari kubasha ibintu wishoyemo wabivuye ntari kubasha ibintu mwishoyemo mwabivuye nicyo ngukorera aho twatangire hari umuntu natutse ukurikije ibitutsi bantutse hari umuntu ndatuka ndanasoza ikiganiro nta muntu ntutse kubera yuko urumva ntugane zigikunda abantu batukana kubera yuko jewe ntago ndemye muri iyo matsiere yo gutukana izo DNA ntizimba mu rwose izo DNA ntazo ngira so gutukana jamais ntuzanabibona ndaza nka kugira inama waje guhinduka utarakokera avuga ati nunuka nanjye nzaza nkwishyure wako ya numvuga nzakwishyura nkuvugeho ariko ntuzamutuka kibungira abantu inama wa muntu naga wari gutukana ntago kuba wari gutukana ngira abantu inama Sasa na chakugira inama Buriyani kugira ngo icyo kintu tukiveho. Mama wanjye yajyaga ambwira ngo kera ntabwo ndi gusubiza ikibazo mbajije abantu ntimubihuze. Nari nkivuga nuko uhise winjiriramo. Mama wanjye yajyaga ambwira ngo nugera mu nzira ugasanga hari cyangwa se nugera mu nzira ukabona umwanda, umwanda ndabyubashye, umwanda nyine Amazira noki? Iyo nzira ntuzayihindure. Sibyo? Uzawusunika aho ugomba kuburi. Wohereza aho ugomba kuburi nyine kuko uwo mwanda ntukwiye kuba uri mu nzira. Nzira ni y'abantu ntabwo ari y'imyanda. Hanyuma ukomeza urugendo. Ubwo nari ndimo mvuga ka kantu k'inama yangira abantu inama. Ntabwo nacika ku mihanda kandi nzi ko inama zangira ibeshi zifasha nsunika umwanda nka ukura mu nzira ndimo akomeza nkagenda. Kadupfundikira iki kintu. Ugira inama buri hano no kugita kiyo. Inama seze reka nzitange muri rusange ataragira ngo yenda we namwitayeho cyane kuko ndumva nta kintu ufite cyo cyatuma mwitaho sibyo kuko mpamvuze ngo nta kintu afite cyatuma mwitaho si umwana urumva ukabana nibo bitabwaho baby sit kigira utyabambe mama sibyo nta n'ikindi kibazo afite cyatuma yitaho kuko narwaye urumva iyi nama ngiye kwitanga muri rusange abantu nibajya bajya kuvuga mu kintu cyangwa ku muntu bajya bakoresha ubwenge bwabo kurusha ururimi rwabo bajya babanza ubwenge mbere na mbere kurusha ururimi rwabo nimukayoborwe n'ururimi ujyoborwa n'ubwenge n'intekerezo zawe ntukayoborwe n'ururimi uko bavuga ko ururimi ari iki ari inyama yigenga sibyo ntadodani baho ntayo ariko ubwonko bushamikiyeho ibintu byinshi cyane sisiteme y'umubiri yawe yose ishamikiye ku hano ujya ukoresha hano rero hatigenga kuruta ahigenga wow aha keretse niba wumva hari ikindi kintu gito wakivugaho kugira ngo tukivire icyo kintu rimwe ntabwo nshaka ko turibuze kuza kukigarukaho nta kintu mfite cyo kuvugaho hano none kuri ibi bintu Gisaga rero yakomeje kugenda yongera guteza akaduruvaye mu mutwe w'abantu akajagari kenshi cyane ni Freedahouse na Ndimbati. Hino by'abantu ngo mbona byabo yakaza mu se wa muntu we. Jewe teka iyo ngiye kuvuga ibintu by'abantu bahuje urugwiro navuga ko bagiranye umubano w'umugore n'umugabo. Iyo ugiye gucura ubanza rwa buraramram. Sibyo? Ubumeze nk'ugiye gucura ubanza rw'abavandimwe babiri. Ngiye ugiye gukiza abavandimwe ugira gute ureba mu kirere kugira ngo hatagira nuza kuvuga ati uyu nguyu wamurebye ijisho ryiza ajye wundeba nabi sibyo ni nacyo ngiye gukora hano kuko bariya bajya bavuga ngo ahantu yaciye ntihaca rugwango iminsi y'urukundo rero buriya abantu bo muri ribu cyangwa se abantu na mbere ribi tarabaho ubwo zari inzego za polisi isanzwe urumva nibo bakubwira
kese nyinshi bajya bahura nazo z'umugore uza wirukanka ataka ati mu ntabare rwose ndapfuye bana mumenye umutwe bigaragara rwose ari wo gutabarwa bakagenda bagafata umugabo are nyuma amafera beto which is good kuko aho ukemuye ibibazo kuko nta yizindi physical violence zongera kubaho nta wakubita undi kuko umwe abafitwe na mu boko ataraye undi nawe agize sibyo the same day cyangwa se kumusukurikiye ukabona umugore aje yiruka nk'iyagatera noti mu mfunguro umugabo ndabiyame muramba bari sibyo iki ni nacyo kiba kuri twebwe tuje kuvuga ku bantu nkabo nakubiswe narenga ejo wajya kubona ukabona ndamutse mvuze ngo Frida hose rwose urakasa mutwe ndamutse mvuze ngo nta muntu ni Josine sibyo Frida hose rwose urakasa mutwe ntiwari kuvuga gutyo nkamwitunira nkamwituniraho bimwe abandi bajya bakora Hajya no kuri ndimba ndimba ati rwose uri yayinde ariyo ntuza yamwise sibyo ariyo Frida hose yamwise eh nkabituniraho ejo bakanyuzurira Frida hose akate ko kari yakarayira kabagashya karuriki ndimba ati naho akaza ariko kari yakarasa niyo mpamvu mvuze ngo ndararama Firidausi ibyo yakoze ni amakosa nubwo afite impamvu yabimuteye kandi yumvikana urumva ariko iteka ntabwo ugira gute uzimisha amazi uzimisha umuriro ukoresheje peteroli koresha amazi nibwo umuriro uzima koresheje peteroli ahashyaga hari yongera wongera ikibati cyawe sibyo ikibazo afite kirumvikana rwose mwababyeyi mwe munyumve buriya birakatsindwa kurera wenyine birakatsindwa kugira inshingano wenyine none no kubana bimpanga nubushobozi bwo batari na bwinshi nubushobozi atari birakatsindwa pe iki kintu rwose hano ndamwumva ubu buribwe afite ndabwumva nubwo utakatumyaza kwita umuntu babyaranye imbwa imbwa kuko birashoboka kuko abagabo buri abagabo bafite kamere yo kutatanga ibisobanuro ku kintu cyari cyo cyose nimba yibere no gumuga crise urumva yenda yakubiswe nta naye afite ari mu bihe bibi ntabwo bushobozi ntabwo afite akirinda kugwa ibyo bisobanuro wowe rero kuko nta makuru bifiteho ugahita ugira uburakari n'umujinya ukagira gute ugatukana nicyo nshatse kuvuga hano birashoboka ko ndimba ati nawe atirengagije inshingano yenda byakakanya nta bushobozi abifitiye Niyo mpamvu navuze ngo yari kubanza kitonda yenda nibura ahubwo akagana inzego zibishinzwe zo zashoboraga kumuhamagara akaba yanatanga nibyo bisobanuro bakabaho ubusobanuro kuko arabubagomba sibyo ariko gutukana kuri YouTube ikindi kibazo rwose pe ntago ndi bumushyigikire ntabwo abandi batubona arimo kwishakira content wenda biziranye ntabyo baziranye ashigira gutse uvuga ko batabishyira nabyo baziranyeho kandi bavuga twamaje gusanga ari umugore n'umugabo wa iminsi y'ukundi yaciye bino bintu seriously bino bintu biri seriously kubera yuko aya makuru nabanje nange nabigize ikibazo icyo kintu nakibajije nkuko nabandi bakibaza ndabaza ibi bintu ni byanyabyo cyangwa si byanyabyo umuntu ubizi neza ambwira yuko atari pranka ko biri seriye Ubizi neza. Ubizi neza arambira ati pe ibi bintu ndabizi neza ntago ari pranka. Ni byanyabyo. Waba yivugishije Frida hose se niura? Oya Frida hose sinabashije kumwaproachinga kubera kubanza nta nimero yengira. Eh ariko urumva nabajije nti ko si ibi bintu nibyo koko? Ati Niko kuri. Kandi buriya pranka nazo tumaje gusobanukirwa uburyo zikinwamo. Yiza kuba ari pranka ubwo nanjye ndi kubereka assessment yanjye nakoze yatuma na confirm nkavuga ati si pranka iza kuba ari pranka ibiganiro bitanu Frida hose amajije gukora sibyo avuga ku muntu umwe kandi amutuka ni hari kubura uwo ngo bari gutuka nawe ikiganiro na kimwe akora nta ntaravuga icyo kintu yacecetse ni ukuvuga ngo iyo silence cyangwa usuko guceceka nako gufite igisobanuro yumiwe nkuko natwe twumiwe yaguye mu kana abona ragateguro gateguye neza bakaba barabiteguye kazanaceceka kugira ngo twese dukomeze tubyibeshyeho sha ntabwo ariko mbihamya pe ubu wakora pranka yo kwitwa imbwa koko ngiye sinabikora ase nanone nimba hari ikintu nzi kugitsina gabo wamutuka ibitutsi byose biba ariko icyo kintu ngwimbwa nicyo gitusubanza cyambere kwisi banga
amugabo no mudakunda ko rero yakinira kubindi akanamutuka n'ibindi ari kimbwa sina none gukinjira kongera kubura umuntu kuri ya avuye muri gereza kuri ya ntago byimeze nko kongera gushaka kugaragaza yuko wenda inzego z'ubutabera zitakoze akazi kazo aho yabahanganye nazo ntabwo yabahanganye na Ndimbati eh oya wanganye n'inzego ntabwo yabahanganye na Ndimbati ni nko kuzibwira mu buryo bibaye muri ubwo buryo bivuzemo ubwo nti byaba ari nko kuzibwira mu buryo bure direct ati kandi ikintu cyo gutukana nacyo ni cyaje hanwa n'amategeko cyane batuga umuntu neruye kuri no kukarubanda dutegereje se ko ndimba ariko ningingo zibisobanura neza ubuze dutegereje ko ndimba ariko ningingo zisobanura neza bisobanura neza uru watukaniye mu ruhame ni watukaniye inbox ntagaribamo eh nibihano bibateganyijwe sibimwe oya kandi byose ari gutukana none se inbox ko natutse wewe bikakubabaza gusa ariko mu ruhame watumye nabandi banyanga kirango inbox inbox ushobora no guhagara katari wavutira telefone ushobora kuba yaribwa n'undi cyane ukavuga ati bampakinze uko mu ruhame ibintu wivugiye tubibona ntago wavuga ngo hano ni photoshop ubu tuvuge ko Ndimbati nawe ashobora kuba abonye umwanya mwiza wo kuba yakimura nawe akaba yarega yenda bashobora gushyiramo imbabazi n'intu za kibye akavuga ati abana tabana banjye kuko rega Ndimbati ubwo nidushyiramo age difference imyaka ikinyuranyo cy'imyaka turaza gusanga experience de vie ya Ndimbati ni ya Firdaus atari zimwe Ndimbati ashobora gutekereza kure cyane kuruta uko Firdaus we yatekereje akavuga ati kandeke bigende ko nubundi kunuka yantutse ni murega ntabwo biri bukure igitutsi yantutse ntibiri buhanagure amagambo yinjiye mu matwi y'abantu urumva bavuga tereka mbere ke bigende hubwo gusawe agakora icyo kumuhagarika ntakomeze kumutuka urumva ngo nuko uri twese tutazi keretse nka Frida wose ari mutari uri kutwibwira akatubwiza kuri akatubwira ati mpamvu nabikoze ni iyi twese turimo turajajinga ariko nta n'umwe wari wamenya ukuri niyo mpamvu nakubwiye ngo ujajinga ureba mu kirere uko ejo bakuviraho indi mwe ati ah atari kubundi uriya yigiraga ibiki njyewe hari umuntu hari umugore nagira inama yaraje aza yirukanka ati njyewe merewe nawe umugabo yaranyishe atarankubise amatwi arazi ubusindi kukumva neza ati nikoze ati ngira inama ubwo nari ntaranamugira inama uwe niwe wansabye kumugira inama ati nungu ugerageza uvuge cyane singumva neza ati nkugira inama ati ngira inama namwe none se ibintu bibaye uyu munsi gusa ngoya ngo bihora biba ngo uhubwo ndinda kuzahapfira mwana rero nimba ari ibintu bigerekeza kuzahapfira havugende iyo nama namuhaye ubura rusenge havugende oya nuko namubwiye havugende jewe pe n'ubu nawe ungishije inama ukambwiye ati ubuzima bwanjye buri mu kaga sibyo merewe nabi ari hantu nanahago nakubwiye ati havugende iyo ubwiye umuntu ngo havugende ntabwo ubusenye kuko kugenda habamo kwahukana kandi abantu barahukana buri wese akitekereza n'undi akitekerezaho yenda uwo nguwo yabona absence yawe akagira remora akabona ko yakoze amakosa ko yakwisubiraho urumva ntabwo umubwiye ngo senye yaramubwiye ngo havugende icyo nicyo namubwiye tubyumvikana aho rwose aranaruhuka umutima ko agiye kuba havuye akagenda agatuza akazagaruka amakimbirane yarashize bwakeye mu gitondo mbona kuri stati yashyizeho ifoto iyo umugabo ya n'umugabo we bari kumwe ngo nanyende yadutandukana aba yakumbije ashaka kuhashaka kuhatanduka ati nanyende yadutandukana ndabona n'ubu sindamenya inyende yavuzweho ikigo cy'igitumba ni iki ubwo rero ubwo nazi ikinyarwanda kinje ariko icyo kitumvika rwose none se urumva yari igiye kubatandukanya ubwo rero niyo mpamvu iyo bigeze kuri kese y'umugore n'umugabo kuko barana nabo buriya abantu bakoze igikorwa cy'umugore n'umugabo yego ntibashyingiranwe si umugore n'umugabo ariko bararyamanye banavanamo umusaruro niyo ngo bakoze umuryango sibyo yego aba bantu rero ndabitondera uyu nkamwumva ntikomera n'uyu nkamwumva ntikomera hanyuma rero mwese murebe ukuntu mugira gute mubitekerezaho yaba ari Firdaus hano mufitiye inama nasange Ndimbati amusaba imbabazi
Uko nubwo yarekera kumutuka ibya mututse birahari twaranabyumvishe namusaba imbabazi te rwose naraguhemukiye naragututse mbabarije ndimbati nawe nabwira uwo babyaranye bafitanye inshingano zo kurira ati naragutereranye umbabarire ngiye kwisubiraho agakirize gari kameze nawe muri imezi ngiye kwisubiraho ngiye nuko numva nake muri bibazo kuruta kongera kwitwa inyende agwa mugana ibyo munahura nibazo byinshi cyane abantu mukora ibintu bya kansari muhura nibazo byinshi cyane kuko ingo ziri hanze angaza ifite ibibazo byinshi singubeshye birenze bunda bacamanza wo mu nkiko niwe wakubwira ibintu bahurana none he ibintu bumva ni iby'amatwi yabatigize no kumva bari abantu niwe bafite ubuzima bw'igihugu mu ntoki kuko baba bazi ngo abantu batekereza batya bahumeka batya bameze kuko iyo umuntu ari mu burakari akiri mu mujinya n'ubu Firdaus afite aka kanya kuko uriya ni uburakari ntakubwiza ukuri ubu ni uburakari atabufite ntabwo yavuga biriya bintu ni nabyo rero biba mu rukiko baranatukana mu rukiko iyi mvuna muheto nyirakatindi gasa baratukana ubwo rero iyo uburakari bugihari buri wese ururimi rugira imbaraga kurusha ubwonko rero niyo mpamvu navuga nti nibisuzume bose bake muri ibibazo nk'abantu bafite igihango bafitanye igihango bari abana ejo ntabwo bizabashimisha kubona ibi bintu bona kuko umwana wawe reka nkubwize kuri hano ngize abantu kuri n'abagore banyumva bafite icyo kibazo banyumve neza umwana kabone nubwo yaba yarakuza abona bagukubita nk'imbwa ngoma y'abaporoso agakura byibonera n'amaso ye sibyo kwarara ubusa kandi ise cyangwa na nyina ubwo ndikuva ku mpande zose ko hose birahaba afite ubushobozi bwo kumugaburira kandi atamugaburiye aramurakarira yego ariko isano ya maraso we n'igipfa arakura akaguhinduka burya kana kugira umunyamakosa kubera iki kuko wateye umugongo uruhande watatera umugongo na rimwe kuko isano ya maraso ni ikintu tatandukanye ibyo rero abikorera abana be ntabikorerewe sibyo reka twisoreze reka twisoreze ngushimire cyane kuri akanya kawe wari wafashe ko byagenda kose ni benshi cyane baba bakeneye inama zawe ubwo nabonye bamwe barimo gutera imijugujugu abandi baba bakugurukana ariko bidakwiye ko hari igihe haba ari inama zubaka Kera nize kugundi giye nize kuri kuri primaire do ntabwo nize muri za zindi ngo academy ngo ntabyo nize muri kuri primaire do ekore primaire do rero akenshi ziba zegeranye n'ibigo by'abapadiri cyangwa by'amansera twajyaga tujya duca ku gipangu cy'abamansera bakunda gura bara bavandimwe bakunda gutera imbuto mu ntunzi mu majaride yabo ibintu n'ibyo ipera amapera imyembe ibyo bitirere iyo byabaga byeze buri mwana yajyaga ku ishuri yitwaje nk'amabuye atandatu mu ruhago twe twatwaraga uruhago uruhago raye babyitaga uruhago twatuntu babohaga mu ntunzi mu budodo ese karabakita gasakoshi n'utunuzanye udufuka oya hari utuntu babahaga mu budodo yigo ndatuzirega n'udufuka uruhago byabaga bikoze mu bintu by'impu kera ibyo ntabyo nzi ibyo ntabyo nzi urumva ibyo rero umwana wese yagendaga yitwaje mu mabuye kugira ngo aze nibura guhandura nk'amapera abiri cyangwa imyembe ibiri icyo ni cyo gikorerwa umuntu uri kwera imbuto ndiho amavuta wa muntu buse ntabwo ubibona ushatse gusobanura yuko nawe umeze nka cya giti kipera kirimo kwera hari icyo utumvamo oya nawe uri ikinyemo gakeya niko none se buni ntiki nta rundi muntu umeze nka yansina ngufu wo gucirwa amakuru oya nta n'umuntu wabyubaka ibyo bintu nginsina ngufi ngo niyo usanga baca urukoma yego kigali umwana wese batizana urukoma ugenda ubaza abo babigerageje bose babaza uburyo bari guhinda umushyitsi muri bo oya asharayi nawe reka ngwi hari abantu utahindisha umushyitsi nabo ubwabo bari kwicuza amagambo bavuze umunsi nagarutse ndi mu mwuka ntabwo nshaka kuza gukina mu bintu byinshi cyane bitaza kuvaho binshumuza ndagushimiye cyane wakoze cyane urakoze cyane abantu bose badukurikira ngo kuri 3D TV Rwanda tubabwira ngo ibi ni ibitekerezo byacu bidakuye ibitekerezo bya buri muntu ibyo rero yavugaga ngo ni ibitekerezo byiwe iyo wumvise bitandukanye n'ibyawe uraza tukaguha mikorofone nawe ukatubwira ibitekerezo byawe tukabyumva twebwe turabamenyesha amakuru urabyumva iyo tubwiye twebwe tumenyesha rubanda gusa ariko bidakuye kwivuza ibibi mba ntabitangaza
sibyo gusa ariko ntegeza ko ntakibicyo cyakivuzwemo ibi ni ibitekerezo byarira ubisanga ngiye mbanyoye ikiganiro ni Joseph Muvunyi ese ya miti nago cyitunga ko natageje kwivuga nkayo harya kubundi na wa wanjirishije ubundi nyivuze mu kiganiro yewe turi injuti rega yewe nabo nagiye rutayivuze iyo nyivuze mu kiganiro gihera ntago abantu babimenya ubundi mba ngomba kukacopekamo muhagata ariko ntacyo abagore muzi yuko mudafite ibintu bijyanye n'ubushake bwo gutera akabariro dore nibyo biri gusenyinga abagabo muzi ko mutera akabariro iminota 2 namwe dore nibyo biri kubasenyera ingo mwabagore mwe hari ibintu abagabo bakunda byita amavangingo ayo ni mbuta yafite mpamagara 0788356691 iri kuri WhatsApp uri hanze y'igihugu ushiraho please 250 cyangwa se 250 ibyo nyine hanyuma ukabasha kugira gute kuba wambona ukanyandikira ukambwira ati gihe iki kibazo ndagifite dufite product ziva mu Bushinwa ntabwo ari ya miti kongera ngo ubu ngubu leta yaranayice n'amaduka barayafunze ubu hasigaye hari imiti yemewe ifite ubuziranenge ubwo nkora na company y'Abashinwa turuka mu Bushinwa iyo miti zifunze ifite nibipimo ureke bya bindi bakugango akayiko kamwe oya ni ibipimo bifite na prescription iyo nimero irabareba hanyuma tukabavura abavandimwe ntugasenyinga ko gusenya egale gusenya n'umuryango nyarwanda urakoze cyane rage yeah mwambwiraga kuresha bakoresha iyo bapima ubushyuhe bw'umuntu urwaye Of course ni thermometer Ndaho noneho ni mumbwire Bangkok baturi imbere w'amasanga Avuga ati imbere y'amasata Hani uko kwesha abana homwa no kwa igikombe Ubu mu byo kunywa byose biri ku isoko igisubizo ni ji yasaneye mu gakombe ji yasaneye mu gakombe habi y'umwe mbere tse ni ya pomme zose n'amafaranga 300 gusa